Ngaho mwegere hino tuganire. Mumbwire nk'abantu batavuga muri groupe. Abantu batavuga muri groupe harimo ba Dani, ariko Dani baravuga. Dani ahubwo kandi ari we uyoboye. Ahubwo baraki urumva utamenya ibibazo bahura nabyo batana amaguru. Nka Raki rero, Raki ngewe buriya ari mu bantu nshobora. Raki n'agapfukamunwa karakubera ariko. Oya, ikibazo aba yubitse umutwe. Ese Nk'abantu we ko ubika umutwe muri Yikuyemo groupe. kino Reka gisorori. tuvuge abantu No muri batari hano. groupe yubika Ubundi umutwe. ino suri nayikuremo nibwo mubona. Rasheli muramuzi? Rasheli ntabwo muzi. Rasheli Mimi, Kicukiro, njye kumukwereka. Rasheli rero niwe muntu wa mbere ugira gahunda cyane. Ariko nawe muri iyi minsi arimo arakonja, nimba korona yaramufashe abitugaragariza no Ese Veda amakuru yera mwaze tugateranya nk'abanyamuryango tukamugura akamodoka kazajya kamucyura. Kamujyana kuko urabona nkunze ko mugira impuhwe, nanjye mugiriye impuhwe. Veda basi nitura aya kamodoka kamwe gatoya tumushakira ay'akamoto. Bakunda kuba ari kurira ngo gutaha ngo mu guhaga. Ubundi Tujye ku kibazo cya Dani utararongora. Dani se? Dani. Nashaka byihorere ko bakomeza bakabamurongorana se. Kandi mbona umusatsi urimo kugenda ujya inyuma. Bakomeze babamurongorana, ajya atereta. Dani Babajyana. ayobora korali irimo abakobwa beza. Mwihorere barajya babambikira impeta hariya kwa pasiteri, uretse ko twabaye tubahagaritse. Buriya se Dani bizagenda bite? Dani se? Njyewe fanta zo kujya gufata emu nzazitanga. Njye nemeye itente. Aruberi hariya Ikinyinya, ubu ngubu nawe ahamaze kuva bavuga ngo mujye mu kazi ntarasubira mu rugo. Albert Albert. yarakakaye. Turagushakira akamoto sha, cyangwa tukohereze. Kajye kamucyura. Groupe mwese turabashuhuje. Ndasuhuza n'umuntu uryamye mu kibaya cya Komereza. Ni Rasheli, ni Rasheli. Niwe waryamye. Niwe waryamye. Rasheli nanjye ndamusuhuje. Barabasuhuza Albert bano mwese. Kinyinya. Kandi Albert ka harya Albert Kinyinya harya. Niho ari Okay. ubu ngubu, ariko asigaye ataha Akaruruma, niho yibera, ariko kubera ari kure nanjye nteganya kujyayo nkahita mpamayo. Veda akavuga meza ati se. Ikabuga Veda. Ariko Veda, tubwire Ikabuga uko hameze, ntabwo Abayeho turi ate bukubaze, mbese? turi bukuvugire ubayeho ute? Abayeho ate? Aho Ikabuga ko haba dodo nyinshi shahu, ubwo ngubwo mugire ibihe byiza. Imana ibarinde. Mukomeza kwirinda. Tubifurije kuguma gusubira mu rugo, mukaguma mu rugo. Mukambara uduhomamunwa.